maze abantu ba Dawidi baramubwira bati, uyu ni wo munsi Uwiteka yakubwiye ati, nzakugabiza umwanzi wawe umugenzi uko ushaka. Dawidi arahaguruka agesa ku kinyita cy'umwambaro wa Sawuli bucece, hanyuma Dawidi agira umutima umuhana kuko yageshe ku mwambaro wa Sawuli. Abwira abantu be ati, Uwiteka andinde kugenza ntya, amen. Tugiye kuganira ku ntwaro ikomeye cyane. Abantu benshi muri iyi minsi dusa nk'aho abantu bari kugenda batakaza intwaro ikomeye cyane. Abantu benshi batazi ko ari yo ntwaro umuntu ashobora kwitwaza akagera kure. Intwaro ikomeye cyane, abantu batazi uburyo iyo ntwaro ijya ibasha kurinda umuntu, ikarinda umubiri we ndetse ikarinda n'ubugingo bwe. Yesu nashimwe. Intwaro yo kwihangana, iyo ni intwaro, ni intwaro imwe ariko ndibuze gushyira mu buryo bwinshi. Kwihangana, ubunyangamugayo no kurindira. Kwihangana, ubunyangamugayo no kurindira. Yesu nashimwe. Iyo tuvuze ijambo ubunyangamugayo, ntabwo risaba ko umuntu ari umukristo cyangwa atari umukristo. Ntabwo bisaba ko umuntu yaba ari umunyamasengesho wo ku rwego rwo hejuru cyangwa atari we, ahubwo bisaba ko umuntu azi ibikwiriye. Imana yaravuze ngo igihe kizagera mu minsi y'imperuka, ubwo mu mitima yabo nzashyiramo amategeko yanjye, bazagenda bafite mu mitima yabo. Umuntu wese wavutse muri iki kinyejana cyangwa se umuntu wese uriho afite umutima umubwira ngo wihemuka. Ariko hari abantu bishe umutima bawukuramo. Yesu nashimwe. Bashaka gukurikiza ibintu abantu bavuga muri umunsi ngo ubwo yango nta mpuhwe ngo nta miyaga, ibintu nk'ibyo ngibyo bigezweho muri iyi minsi abantu bagenda bavuga. Ariko tugiye gufatira kuri umugabo bita Dawidi. Ni umugabo wari waravuganye n'Imana, ni umugabo wari ufite amasezerano y'Imana, ni umugabo Imana yahamije iravuga ngo mbonye umuntu ufite umutima umeze nk'uko ushaka. Ni umugabo wari ufite ubutwari, impamvu mwita intwari. Ni umugabo wabaye umwami atavuka mu bami. Munyumve neza, ni umugabo wabaye umwami atavuka mu bami. Ngo wenda tuvuge uyu munsi nabonaze mbona ikiganiro kigaragaza ukuntu Queen Elizabeth arimo arashyingurwa. Uyu munsi umwami Charles ari kureba akavuga ati, nanjye ndindamuka mfuye ni uko bazanshyingura. Yabayeho mu buzima bwiwe ayoborwa na mama we, kandi areba uko mama we akora ubwami cyangwa se abwitwaramo, uko agenda ahereza cyangwa se akora inshingano ze nk'umwamikazi. Dawidi rero ntabwo ariko byari byagenze, kuko kwa Isaya nta mwami wabagayo, ntabwo bakomokaga mu bami. N'ubwo na Sawuli byari uko nguko, bari babaye abami, yari abaye umwami wa kabiri, ariko yari afite amakuru make kuruta Yonatani yari kugira, kuko Yonatani yari umwana w'umwami. Dawidi yari umuntu wabaye mu ishyamba kandi wabaye umushumba. Uzi ukuntu umuntu yaba abashumba, tubizi hano iwacu, umuntu wabaye umushumba baba bafite ibitutsi, bafite iki, ni imico y'abashumba n'imwe. Ariko Dawidi ntabwo yari yaragenga kurugwe n'iyo mico y'ubushumba bwo mu ishyamba, ahubwo yagumanye umuco w'uko azi neza ko Imana yamutoranyije. Uha agaciro kabonya ngo Imana nimba yarantoranyije, ni iki kintu nkeneyemo? Muri iyi minsi dufite ikibazo cy'uko umuntu Imana isigaye itoranya ikamuha ubushobozi, kwerekwa, guhishurirwa, gukora ibitangaza n'iki, ahita atakaza ubunyangamugayo, ahita atakaza kubaha abakuru, ahita atakaza kubaha abagenzi be, ahita atakaza kubaha umuyobora, ahita atakaza guha agaciro abantu Imana yagahaye, ahubwo wakumva agaciro iyo bakwiye kugaha. Dawidi rero yaratandukanye cyane n'abo bantu. Dawidi yaravuze ngo biragatsindwa nubwo nkase ku kinyita cy'umwami, byonyine gukata ku kinyita cya Sawuli, Imana indinde gukora ibintu nk'ibi. Aricujije, nkoze ikintu kitari gikwiye. No gukata ku kinyita cye mwereka ko namwica nabishobora, nabwo nkoze ikintu kibi, ntabwo byari ngombwa. Ariko kuri uyu munsi umuntu akubwira ati, Imana yamungabije, Imana yagize gutya, Imana. Uyu munsi tubuze ikintu bita kwihangana. Abantu b'iki gihe babuze ikintu cyita gutegereza, babuze ikintu cyitwa ubunyangamugayo. Nshuti yanjye, ndagira ngo nkubwire ko nimba hari umugisha umuntu yagira, nimba hari umugisha Imana yaguhaye, niba ugifite agatima k'ubunyangamugayo muri wowe, niba ugifite agatima ko kwihangana muri wowe, niba ugifite agatima ko gutegereza igihe cy'Imana, niba ugifite agatima ko gutegereza Imana yakuremye ikigufitiye umugambi, mwihangane. Imvura irimo iragwa, ariko ndihangana, n'ubundi biraza kugenda neza. Niba ugifite agatima ko kwihangana, ugategereza Imana, ugategereza iminsi yawe, uyu munsi nturashaka wikwirwanirira, ushaka guca mu nzira zitari zo. Uyu munsi nturagira amafaranga, nturagira ubushobozi, nta kintu kimwe unageraho, uracyari wa muntu wishakashaka, uracyari umukozi w'Imana, nturagera kuri cya kigero abantu bavuga bati uyunguyu akorera Imana, uracyari muri cya gihe bavuga ngo warihamagaye cyangwa se arirwanira cyangwa se aricira inzira bakakuvugaho ibyo bashaka. Hagarara mu gihe cyawe, ukomere, uhagarare ku kintu bita ubunyangamugayo. Reka nkubwize ukuri, umuntu wasenze amasengesho menshi ashobora kubona impano y'ubuhanuzi ishobora kubyuka muri we cyangwa se igafunguka ayifite. Umuntu wasomye cyane Bibiliya ashobora kubasha kuyigisha. Umuntu ufite izo mpano yakwigisha akora ibikomeye. Ariko nta kintu bikumarira iyo utazi kuba inyangamugayo. Nabonye abantu bari bafite amavuta menshi ku rwego rwo hejuru, babwiriza ibintu bikagenda neza, ariko birangira nabi. Nabonye abantu
hari abantu benshi bakubwira bati twebwe ni twebwe Imana ishaka, ni twebwe Imana yahisemo, ni twebwe yemera, ukaribuka ubona koko nibyo, nyuma akagukorera ibintu ukabona ntago bibaho, ntago byari bikwiriye. Kubera iki? Nta bunyangamugayo uwo muntu afite. Iyo uhamagawe n'Imana, Imana ikaguhamagara, ukagira amahirwe ukumvura cyafite agatima kaguhana. Dawidi yari ahamagawe n'Imana, ariko ngo ageze kuri Sawuli agira umutima umuhana. Shuti, ufite umutima uguhana. Umuntu abantu batu wenda reka nkoresha ijambo dusigaye dukoresha muri munsi ngo umunyamwuka. Njyewe ndagira nkubwe umunyamwuka mwiza ni Dawidi. Umutima uhana ni umwuka wera. Buriya umuntu wese wumva ufite umutima uguhana ni mwuka wera ukubwira ati wikosa ntabwo waremewe gukosa. Imana yacu ntihabwa icyubahiro. Wicumura ntabwo uhamagariye gukora ibintu nk'ibi ngibi. Wikwihorera, wikwirwanira, wikwicira inzira. Inzira z'Uwiteka zirahari. Umuntu wese akivuka, Imana yagennye uko uzabaho, iminsi uzamara mu isi, ibyo uzakora, kandi ibyo uzakora yabishyize mu mutima wawe, urabifite, urabizi. Hari abantu rero badashaka kubaha no kubaha agaciro Imana yabahaye. No gushyigikira icyo Imana yagushyiriyeho. Niba Imana ari yera, ukwiye gukorera ibintu byawe mu nzira zera. Yesu nashimwe. Dawidi yakoze ibintu byiza, aravuga ati biragatsindwa. Nibyo kuko Imana yavuze yuko nzamugiraho uruhare. Ariko kuki Imana ntategereza igihe cyayo? Ko nta kintu Imana yambwiye muri ibi bintu. Kuki nica umuntu ariko ubundi nari narema? Nta mpamvu n'imwe yo kurwana urugamba rutari rwo. Abana b'Imana Satani yarayoweje barwana intambara zitarizo. Intambara nziza umuntu w'Imana akwiye kurwana ni ukurwana nawe wowe ubwawe, kurwana n'imico yawe itari myiza uziri muri wowe, kugira ngo urebe ko wahinduka. Yesu nashe nta wundi mwanzi ukuri iruhande. Umwanzi ni imitima ibiri iba muri umutima uguhana n'umutima ugushuka. Umutima uguhana n'umutima ugushuka. Umutima ugushuka niyo ntambara ugomba kurwana nayo. Urwana nawe uwucicikesha ugaha agaciro wa mutima ukubwira ngo wihemuka. Kuko nguwo iyo wumviye uwo mutima uba wumviye Imana. Igihe umuntu yacumuraga yari umuntu ufite icyiza muri we, ngo Imana yaremye umuntu mu ishusho yayo. Giravuga ngo turemo umuntu ase natwe, agire imyifatire nk'iyacu, agire imigendere nk'iyacu, agire imitekerereze nk'iyacu, agire imikorere nk'iyacu. Noneho umuntu kubwo kurarikira cyane ngo Satani aciye mu nzoka araza abwira Eva, aramubwira ngo muzamera nk'Imana. Ashaka kugera ku kigero cy'Imana, birangira mu cyiza yari afite hajemo ikibi. Aho rero niho hahandi umutima uhana n'umutima ushukana. Umutima ushukana n'umuntu wawizaniye. Aha ngira ngo mbwire abantu benshi bajya bakunda kubaza cyangwa se bakambaza ngo karandi ni iki karandi baho. Karandi ya mbere yinjiye mu muntu ni karandi yavuye kuri Adamu. Adamu yinjije icyaha muri we, abamukomotseho bose bakomukaho n'icyo cyaha. Ni nako bigenda uyu munsi. Iyo umuntu yinjiye mu ngeso mbi, abamukomokaho iyo atayiyambuye baza bafite ya ngeso. Yesu nashimwe. Ariko abantu benshi ibyo bintu ntabwo bashaka kubyumva. Baremera ngo hari icyaha cy'inkomoko, hari amadini avuga icyaha cy'inkomoko, abandi bakabivuga gutyo mu buryo butandukanye, abandi ntibabyemere. Ariko niba wemera icyaha cy'inkomoko, emera ko ariyo karande ya mbere yinjiye mu muntu, hakagenda hazamo n'izindi. Kandi umuntu umwe muri famiye niwe winjiza karande, igashobora gukurikirana abantu igihe cy'imyaka byibura itari munsi y'imyaka 400, igenda ikurikirana abantu ibakontorora.